Muraho neza mwese mukurikirana Joel Gospel Praise TV. Turabaramukije mu izina ry'umwami n'umukiza wacu Yesu Kristo. Uyu munsi tugiye kugaruka ku ngingo ifite akamaro gakomeye mu buzima bwacu bwite, mu muryango no mu itorero. Ni ikiganiro kivuga ku muryango mwiza kandi utekanye, uburyo dukwiriye kubaka umuryango muzima ufite agaciro, ufite ibyishimo, ufite n'amahoro. Tuzaganira ibiganiro byinshi kuri ino ngingo y'umuryango muzima. Igice cya mbere rero tugiye kureba twibaza ikibazo, tunagishakire ibisubizo. Ese umuryango mwiza wubakwa ute? Ngiki cyo tugiye kureba mu gice cyacu cya mbere cyo kubaka imiryango mizima. Ni urugendo tuzafata kugeza ubwo twese abazakurikirana bino byigisho tuzabasha gufata icyemezo cyo kubaka imiryango ifite agaciro, yubakitse, yubahana kandi yishimye. Umuryango niwo shingiro Imana yashyizeho ngo abantu babane, bigishwe, bakurana indangagaciro kandi bagira uruhare mu kubaka sosiyete itarimwo amacakubiri. Iyo imiryango ikomeye, igihugu kirakomera. Iyo imiryango icitse intege, igihugu kigira ibibazo. Rero ni ingenzi cyane gusobanukirwa uko twubaka umuryango ukomeye kandi ushikamye, ufite ibyishimo n'amahoro. Umuryango mwiza ni uwuhe? Umuryango mwiza ntabwo usobanurwa n'ubutunzi, icyo mucyumve, cyangwa kudahura n'ibibazo. Ntabwo umuryango mwiza ari ufite ubutunzi, nta nubwo ari n'umuryango udahura n'ibibazo, ahubwo usobanurwa n'urukundo. Icya mbere, umuryango mwiza usobanurwa no kubabarirana. Umuryango mwiza usobanurwa no kwihanganirana, kandi umuryango mwiza usobanurwa hakurikijwe uko Imana iyobora ubuzima bw'abawugize. Hari umwanditsi witwa Timothy Keller yanditse igitabo acyita The Meaning of Marriage. Avuga ko umuryango ugomba kuba ishusho y'ubutumwa bwiza. Avuga ko kandi umuryango ugomba kuba ufite urukundo rutanga, urukundo rudahemuka kandi urukundo rubabarira byose. Bivuze ko umuryango mwiza uba ishusho y'ubuntu bw'Imana. Reka turebe inkingi esheshatu zigize umuryango mwiza. Inkingi ya mbere, umuryango mwiza ugomba kuba ushingiye ku rukundo. Urukundo ni umutima w'umuryango. Urwandiko rwa mbere Pawulo n'umwandikiye Abakorinto igice cya 13 hatwereka ko urukundo ari rwo rufatiro rwa byose. Ikindi, urukundo si amarangamutima gusa, ni icyemezo ndetse ni ukwiyemeza. Umwanditsi bita Gary Chapman mu gitabo yise 5 Love Languages atwereka ko abantu bagira uburyo butandukanye bumva ko bakunzwe. Bamwe babinyuza mu magambo meza, abandi babigaragariza igihe bafatanyije n'abandi, abandi bigaragarira mu bikorwa by'urukundo. Kumenya ururimi rw'urukundo rwa buri muntu mu muryango bigira uruhare runini mu kubaka ubusabane bukomeye. Inkingi ya kabiri, umuryango mwiza urangwa no kugira icyubahiro, kurangwa n'icyubahiro n'ubwubahane abawugize bahana. Icyubahiro, abagize umuryango bagomba kubahana, bagahana icyubahiro. Umugore icyubahiro umugabo wawe, kandi nawe mugabo ubaha umugore wawe. Mwubahane mwese
kugira ngo mugire umuryango mwiza. Iyo ni inkingi ya kabiri. Urwandiko rw'Abefeso igice cya 5 hatwigisha ko abagabo bagomba gukunda abagore babo kuko Kristo yakunze itorero. Abagore nabo bakubaha abagabo babo. Emerson Egarich mu gitabo cye yise Love and Respect atwereka ko iyo umugabo abuze icyubahiro cyangwa umugore abuze urukundo, umuryango ujya mu mwuka mubi. Kubahana bivuze kwemera agaciro Imana yahaye buri wese. Inkingi ya 3, umuryango mwiza urangwa no gushyira Imana imbere, gushyira Imana ku isonga kurusha ibindi byose. Zaburi y'127 umurongo wa mbere iravuga ngo Uwiteka iyo atari we wubaka inzu, abayubaka baba baruhira ubusa. Ni ukuri umuryango udashingiye ku Mana, utubatswe ku rutare ruzima, ntacyo uwo muryango uba umaze. Uwo muryango ntabwo ukomera. Uwo muryango urangwamo n'amatiku, urangwamo n'amacakubiri, urangwamo n'amakimbirane y'urudaca. Yosuwa yabyanditse neza, abivuga neza ati njye n'umuryango wanjye tuzakorera Uwiteka. Namwe abubaka imiryango, abagize imiryango yanyu, nabifurizaga rwose, nabasabaga kubaka imiryango ishingiye cyangwa se imiryango iha agaciro Imana, ishyira Imana imbere ku isonga kuruta ibindi bintu byose, ibindi bikaza bikurikira Imana. Paul David Tripp mu gitabo yise Parenting atwereka ko kubera kurera abana atari uguhindura imyitwarire gusa, ahubwo ari ukubayobora mu bugingo binyuze mu buntu bw'Imana. Ibi rero ntago wabigeraho abagize umuryango budashyira Imana ku isonga. Inkingi ya 4, itumanaho n'ubwumvikane. Abagize umuryango bagomba guhana amakuru, kuganira kuri buri kimwe cyose kigize urugo rwabo, kibera mu rugo rwabo, kugira ngo babashe kubahana, babashe gukundana, babashe guhana agaciro, babashe kuzamura urugo rwabo rutere imbere kandi buri wese abigizemo uruhare. Imigani 15:1 itubwira ko ijambo ryiza rigabanya umujinya. Iyo abagize umuryango batavugana neza, umubano uzamo igihu cyangwa se uzamo agatotsi. Gutegura umwanya wo kuganira ku by'ingenzi birinda amakimbirane. Mugore, mugabo, mugize urugo rwanyu, ndabashishikariza kuganira ku rugo rwanyu kuri buri kimwe cyose. Umunsi wanyu muwutegure, muwuganireho, ibyo muri bukore mubiganireho, ntihagire uca inyuma ngo akore ibitazwi na mugenzi we kandi wenda bishobora kuba byamubangamira. Inkingi ya 5 iravuga ngo kugira ubufatanye n'inshingano zisangirwa. Umuryango mwiza urangwa no kugira ubufatanye ndetse no gusangira inshingano. Umubwiriza igice cya 4 umurongo wa 9 yagize ati babiri barusha umwe kuba beza. Umugabo, umugore n'abana bagomba gufatanya mu mirimo y'urugo, mu gufata ibyemezo no mu kurera abana. Nshuti bavandimwe muri kunyumva aka kanya, mukwiriye gufatanya inshingano kandi mukwiriye gusangira ibikorwa. Umugore, wikumva ko hari inshingano umugabo wawe azakora wowe zitakureba, ahubwo genda muzifatanye. Umugabo kandi wikumva ko hari inshingano umugore akwiriye gukora wowe zitakureba, ahubwo genda muzifatanye, muhurize hamwe byose, mufatanye kubaka urugo rwanyu. Inshingano zose muzigiremo uruhare, buri wese agira uruhare mu iterambere ry'urugo rwanyu mwubatse. Cloud na Townsend mu gitabo bise Boundaries in Marriage batwereka ko gushyiraho imbibi
no gusangira inshingano bituma ntawe uhezwa cyangwa uhangayika. Mushyire imbibi mu rugo rwanyu kandi muganire ku rugo rwanyu, kandi musangire inshingano, mufatanye muri byose, mugirane inama kugira ngo hatagira umuntu n'umwe uhezwa cyangwa se hatagira umuntu uhangayitswa n'ibikorwa byanyu mukora. Inkingi ya gatandatu ariyo ya nyuma mu nkingi tumaze kureba ni ukurera neza, kurera abana banyu neza. Iyo umuryango ukimara kuvuka haba hategerejwe ko bazahabwa umugisha w'urubyaro. Mu byo Imana itanga iha umuryango mushyashya, ikintu cya mbere kinezeza kandi umugisha wa mbere w'ibanze Imana itanga ni urubyaro. Rero niba mugize amahirwe Imana ikabaha urubyaro, mwirureka ngo rwirere ngo rwiyiteho, ahubwo muhe uburere bwiza abana banyu, mubarere neza, mubahe indangagaciro, mubatoze kubahana, mubatoze umurimo, mubatoze gufasha, mubatoze gukundana, mubatoze gushyira hamwe. Buri kimwe cyose mubona ko gikwiriye cyabahindura abantu bazima, mukibakorere nk'ababyeyi, mwuzuze inshingano zanyu zo kurera abana neza. Imigani 22 igice cya umurongo wa 6 haratubwira ngo menyesha umwana wawe inzira akwiriye kunyuramo, azarinda asaza akibasha kuyicamo. Hanyuma kurera abana muri Kristo Yesu, kubarerera muri Kristo Yesu ni ukurema imitima itinya Imana. Icyo ni icya mbere, kurema imitima itekereza ku Mana. Kabiri kandi ni ukurema imitima ikunda abandi. Murerere abana banyu muri Kristo Yesu, muzaba muri kurema imitima itinya Imana, muzaba muri kurema imitima itekereza ku Mana, muzaba kandi muri kurema imitima ikunda abandi. Abana muzaba mubyaye muzaba muri bibamo umutima w'urukundo, kandi bazababera itabaza rizima. Ibikorwa byanyu nibyo mutabashije gukora, bo bazagera hanze babiprojecte, abandi babibone, babone ko muri icyitegererezo cy'umuryango mwiza ukwiriye kandi ubereye, urimo abantu nyabantu. Reka turebe imbogamizi mu kubaka umuryango mwiza. Ese ni izihe mbogamizi ziboneka kugira ngo umuryango mwiza utagenda utubakwa nk'uko bikwiriye? Imbogamizi ya mbere ishobora gutuma umuryango utamera neza ni uguhugira ku bindi. Iyo umwe mu bagize umuryango afite ikintu kimuhuza kurusha ku kwita ku muryango, icyo kintu rwose kiraza kigasenya umuryango wanyu. Harimo nko kuba umwe mu bagize umuryango yahugira mu kazi cyane, umuryango akawima umwanya. Kuba umwe mu bagize umuryango yahugira mu ikoranabuhanga n'imyidagaduro, hanyuma umuryango we, umugore we cyangwa umugabo we n'abana ndetse n'inshuti z'umuryango bakamubura burundu. Icyo gihe menya ngo umuryango wawe urimo urazimira, urimo urakendera, kubera ko urashya ushyira mu makimbirane atazapfa gukemuka, kugeza ubwo umuryango wanyu ushobora kuzasenyuka burundu ukabura. Kandi mwagakwiriye kubaka umuryango muzima. Akazi, ikoranabuhanga n'imyidagaduro, iyo umuntu abishyizemo umutima wiwe wose kurusha umuryango akawuburira umwanya, bishobora kwambura umuryango agaciro. Iyo ni imbogamizi ya mbere. Reka turebe imbogamizi ya kabiri. Imbogamizi ya kabiri ni ukutaganira neza ku rugo rwanyu. Iyo abagize umuryango baticara hasi ngo baganire neza ku bibazo byabo bafite, hanyuma ufite ibikomere abigaragarize mugenzi we nawe amufashe kubyomora, iki gihe amakimbirane aba menshi iyo mutabikoze.
hari igihe umwe mu bagize umuryango aba afite ibikomere byamushegeshe biba bikwiriye komorwa na mugenzi we. Ubundi iyo abantu babiri babana bubatse umuryango, umwe aba akwiriye kuba umuti womora mugenzi we, n'undi akomora mugenzi we, mukayoborana mu bugwaneza, mukashyirana mu nzira nziza, mbese urugo rwanyu, umuryango wanyu ukaba icyitegererezo cyiza kigaragaza ubwiza bw'Imana, abababonye bose bakabigiraho. Rero ibi muzabikizwa n'iki? Ibi muzabihabwa n'iki? Muzabihabwa nuko mugira kuganira mu miryango yanyu, ufite ikimuboshye ku mutima akibwire mugenzi we, amere nk'ugisohoye hanze, kimuvemo, gihunge, umutima wiwe usigare wera de. Imbogamizi ya gatatu, kugendera mu mico y'isi. Iyo umwe mu bagize umuryango agendera mu mico y'isi cyane, ibi bisenya urugo, umuryango wanyu urasenyuka. Abaroma igice cya 12 umurongo wa 2 niho hatwibutsa ko dukwiriye kutigana imico mibi y'isi, kubera ko nituyigana izatujyana, izaba iri kutuganisha mu rwobo ruzasenya imiryango yacu, bitume hatabaho kubaka umuryango muzima wishimye kandi utekanye. Indi mbogamizi ni ibibazo by'ubusambanyi n'uburiganya. Iyo umwe mu bagize umuryango afite imwe muri izi ngeso, haba ubusambanyi, haba uburiganya, ibi mbese ni ibikorwa by'urukozasoni, ni ibikorwa biteye isesemi, bidakwiriye kuranga umuntu wubatse umuryango, ahubwo umuntu abubatse umuryango bakwiriye kwizerana, bakwiriye kubahana, bagahuriza hamwe ibikorwa byabo, bagakundana mu rukundo rwa kivandimwe, kandi urukundo rutangwa n'Imana nk'uko yaruduhaye. Aba bana bakwiriye gushyira hamwe bakizerana, ntihagire n'umwe uca undi inyuma, kubera ko ntabwo bikwiriye. Ni mugabo wica inyuma umugore wawe, ahubwo niba ubona hari inenge umubonaho, mwegere umuganirize, wenda hari iyo nenge ashobora kuyikuraho niba bishoboka. Ariko niba bitanashoboka, wagiye kumushaka umureba, bivuze ko wari umukunze wese, ihanganire izo mbogamizi, umugore wawe woye kumuca inyuma. Nawe mugore, sigaho wikora amabara, reka kurengera ngo ube waca inyuma umugabo wawe, kuko ibi ngibi bizasenya icyizere mugirirana, urugo rwanyu rusenyuke burundu, hanyuma ntihazagire n'uzatekereza ko rwigeze kubaho. Niba mwarabyaye abana bazakurana ikimwaro, bazakurana igisebo cy'uko ababyeyi babo batigeze bitwara neza. Indi mbogamizi ni ibibazo by'ubukungu. Iyo amafaranga abaye make mu muryango, ibibazo by'ubushobozi bishobora guteza umwuka mubi hagati yanyu. Ahangaha inama nabagira ni iyihe? Ni uko mukwiriye kumenya ingano y'ubushobozi bwanyu, hanyuma ubwo bushobozi bwanyu muba ari bwo mukoresha, mubwifashishe mu gushaka ibindi, kugira ngo urugo rwanyu rutuze, rukomeze gushaka iterambere, rukomeze ruzamuke mu buryo bwiza. hanyuma hano hari ibyo wakora kugira ngo wubake umuryango mwiza. Ikintu cya mbere mukwiriye gukora mwebwe abafite ingo, cya mbere ni ugushyira Imana imbere. Gushyira Imana imbere, mugasenga, mugasengera hamwe, mugasoma ijambo ry'Imana buri munsi, mukaganira ku by'Imana, mukururatsanya imitima. Kabiri, mukwiriye kuganira n'abo mubana, mutegura inama z'imiryango, muganire ku byanyu ntawe ubahagaze hejuru.
gatatu, mukwiriye gusangira inshingano. Umugabo n'umugore bagabane imirimo, ariko nibarangiza banafatanye mu ntege nke, mu mbaraga za buri umwe. Kane, mukwiriye kugaragarizanya urukundo buri munsi. Ntabwo urukundo rwanyu rukwiriye kugaragarira igihe mwari mukiyumvanamo, ahubwo urukundo rwanyu rukwiye kugaragara buri munsi kugeza ku mpera y'ubuzima bwanyu. Buri wese akwiye kumenya ibyo mugenzi we akunda akabimushakira. Umugabo menya ibyo umugore wawe akunda ubimuhe, umugore menya ibyo umugabo wawe akunda ubimuhe. Muzarushaho kubaka urukundo rubereye umuryango. Ikindi, mukwiriye kurera abana banyu, kubarerera mu rukundo. Kurera abana mu rukundo, mubahana mu bugwaneza mu gihe bakosheje, no kubatoza gukundana no kubabarirana, bizatuma imiryango yanyu iba myiza. Hanyuma ikindi mukwiriye gukora kugira ngo mugire umuryango mwiza, ni ugufata umwanya, buri wese agaha umwanya umuryango, mukisanzurana, mugasangira, mugategura imikino, mugasohoka. Mbese iby'ingenzi bishobora guhuza imitima yanyu mukabikora kugira ngo umuryango wanyu wubakike. Tugeze ku musozo w'igice cya mbere, ariko umuryango uhesha Imana icyubahiro niwo mbifurije kubaka. Umuryango mwiza ubakwa no kwitanga, guharanira guhinduka. Umuryango mwiza urangwa no kuganira ku ijambo ry'Imana. Iyo Kristo abaye urufatiro, umuryango uba icyitegererezo cy'ubwiza bw'Imana. Ibi na Yosuwa yabivuzeho afata icyemezo, aravuga ngo njye n'umuryango wanjye tuzakorera Uwiteka. Dufata icyemezo uyu munsi cyo kubaka umuryango uhesha Imana icyubahiro. Reka dusenge. Mwami Yesu, dufashe kubaka imiryango ishingiye ku rukundo, ku kwizerana, kandi ishingiye ku ijambo ryawe. Tujye tugira urukundo n'ubwumvikane hagati yacu. Dutangire, mbese reka dukore buri kimwe cyose dushingiye kuri wowe Mwami mwiza. Uhe umugisha buri rugo rurebye iki cyigisho. Fasha buri wese uzacyumva kizamugirira akamaro. Fasha ingo zibanye nabi uzihe kubana neza. Reka umucyo wawe uzimurikire, reka ubwiza bwawe bube kuri bo, hanyuma bakore ku maso, maze izi ngo zabo zigaruke zibe ingo zikubereye, ibe imiryango yo kugushimisha. Ibyo tubisabye tukwizeye mu izina rya Yesu Kristo, amen. Umuryango wawe ushobora kuba ishusho y'ubutumwa bwiza. Fata icyemezo uyu munsi cyo kubakira umuryango wawe kuri Kristo Yesu. Ndabakunda cyane, naho ubutaha mu gice cya kabiri.